Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu. Arishyura inka ya Nyangara. Uyu mugani bawuciye babonye umwana urizwa n'ubusa akanga guhora, nibwo bavuga ngo arishyura inka ya Nyangara. Uwakomotse kuri Nyangara w'Ikibirizi mu Mayaga n'abana bo mu Mutende mu Nduga, ahinga mu mwaka w'1700. Uwo mugabo Nyangara yabayeho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka, ari n'umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi n'imikumbi y'amatungo. Bukeye mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhaha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye inka ze zifashwe n'iyo ndwara ya ruhaha zipfa umusubirizo, akajya zigura imyenda, amasuka n'ihene n'abahinzi. Abonye hasigaye ngerera, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi kumubwira ko inka ze zashize. Asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka ku ibuga ry'Akarimuryo hagati ya Kamonyi na Gihinga. Arakomeza amusangayo, bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro ku Mayaga. Nyangara ati: "Ntayo, inka z'Amayaga zamazwe n'indwara ya ruhaha." Mazimpaka ati: "Si Amayaga gusa, nino nuko." Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza, ati: "Nturebe uko imeze?" Baruhira inka zikutse, bajyana imuhira. Bakiri mu nzira, Nyangara aramubwira ati: "Ejo nzatange guhamba izasigaye, nduzi ko ari ukuzihamba kuko zitakibona abazigura." Mu gitondo aje gusezera, asanga ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yiyunamiriye mu kababaro kayo. Nyangara atinya kumusezeraho, arasiba. Ubwo Mazimpaka ahamagara abambogo aba Nyagahoza, barayibaga, bajyana inyama ngo bazamwishyura abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera, ati: "Ndagenda mire n'iby'iwanjye bicika." Asubira iwe Ikibirizi. Ageze yasanga inka y'imbyeyi yapfuye, arayibungira mu Banyamayaga, baranga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhaha. Nuko inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse ku Mutende wa Gasoro bajya gusenya inkwi. Ababaza iwabo, bati: "Iwacu ni Mutende wa Gasoro." Nyangara ati: "Uwabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera?" Uko kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwenzuro rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya wabo. Abana barishima, bati: "Jya kuziduha." Nyangara arabajyana, arazibagabanya, arabahambirira, barataha. Bageze iwabo, ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Abana bati: "Tuzigurijwe na Nyangara w'Ikibirizi ngo tuzamuhingire." Iwabo bati: "Muzamuhingira buryo ki ko mutaramenya guhinga?" Boyayo, bararya biracwedeka. Ngo haceho iminsi, Nyangara ajya mu Mutende kubaririza iwabo w'abo bana ngo bamwishyure. Aragenda, arabaririza, arahamenya, arababona, arabateranya, arabishyuza. Base bati: "Ngabo bajyana, ubahe amasuka baguhingire." Abana bumvise ko base babatanze ngo bajye guhingira Nyangara, baraturika bararira. Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose, bagera Ikibirizi bahogoye. Bamaze kugerayo, abapfasoni n'ababyeyi babaza Nyangara bati: "Abo bana wabajijije iki?" Undi ati: "Nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye, baza barira inzira yose." Ababyeyi baramutwama bati: "Bareke bagende, ibyo ni ubugome." Bati: "Amarira yabo yakwishyuye." Nyangara arabareka barataha, ariko n'ubundi bagenda bakirira. Biba bityo inkomoko y'iyo bumvise umwana arizwa n'ubusa agahogora, batarishyura inka ya Nyangara. Ndetse n'abagore bajya babibagerekaho, kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana barira, ba nyina nabo basigaye barira yo kwarika kubw'agahinda k'urubyaro rwabo. Kwishyura inka ya Nyangara ni ukurizwa n'ubusa ukanga guhora, ugahogora. Xavier Bizimana, Isango Star. Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu.